Heyo Proski, uyu ni P1 Promoter, iyi ni Truth TV Rwanda, ugarukana icyegeranyo cy'inzoga manyinya agasembuye. Iki kinyobwa rero cyitwa inzoga, ni ikinyobwa gisindisha. Inzoga rero kandi mukaba muyizi mu buryo butandukanye, ariko buriya inzoga ni kimwe mu binyobwa byiza kandi binafasha n'abantu benshi. Buriya kandi inzoga ikaba n'umuti, ngira ngo murabizi muganga ajya abivugaho cyane. Mu mateka yabanjirije mu kabwibwi k'ibihe, mu myaka yahise myinshi cyane, abakurambere bacu buriya ngo mbere yo kunywa amazi, cyangwa se aho guperefera kunywa amazi, aho guhitamo kunywa amazi, bahitagamo kunywa inzoga, kubera yuko buriya inzoga yahiye buriya ngo nta mikorobe iba ifite. Ariko amazi ya kera y'icyo gihe urumva bari batarunguka ubumenyi, batarunguka gukora iyi miti bashyira mu mazi kugira ngo ibintu bigende neza. Ariko ka mucyura buhoro buriya ngo karabafashaga cyane. Ibi ngibi bikaba byaranabafashaga gushyira hamwe, bikabafasha gukorera hamwe n'iterambere ryabo muri rusange. Ariko muri iyi minsi usanga ka mucyura buhoro rwose byaragoranye. Inzoga rero ni kimwe mu bintu bikunzwe cyane mu isi. Inzoga ni kimwe mu bintu bicuruzwa n'inganda, cyane cyane iyo mwumvishe yuko Bralirwa ejo bundi yungutse 600%. Nawe tekereza kunguka 600%, urumva abantu baba banyweye kurenza urugero. Akaba ari nayo mpamvu zimwe muri leta nyinshi hano ku isi zagiye zifata ibyemezo ku nzoga, kubera yuko uretse n'ibihugu bimwe na bimwe, u Rwanda ruri muri ibyo bihugu, kubera yuko u Rwanda nabwo rwakumiriye inywebwa ry'inzoga cyane, kubera yuko u Rwanda rufite sisiteme bita tunyweresi. Ibi bikaba bivuze neza yuko mu Rwanda udashobora kujya mu kabari ku manywa y'ihangu ngo wicare unywe inzoga. Ibyo ntibishoboka. Kuva mu gitondo kugera isaa 11 z'umugoroba, aya aba ari amasaha y'akazi, bagufatiye ku icupa, umugani wa ya mvugo ngo ngufashe rwose, ibyo ngibyo byakomerera nabi. Mu Rwanda akaba ari kimwe mu bihugu rwose byashyizeho iyo sisiteme. ni ukuvuga ngo utubari two mu Rwanda dufungura isaha y'isaa 11 z'umugoroba, tugafunga isaha y'isaa 8 z'ijoro. ni ukuvuga ngo amasaha abantu banywa ntashobora kurenga amasaha 9. Ariko ibi ngibi bikaba bitanga umusaruro, kubera yuko akazi karakorwa, kubera yuko hari abantu baba bafite gahunda yo kubyukira mu kabari binywera ka manyinya, ka mucyura buhoro. Aka gasembuye gafite ibanga, ku mugani wa Nasoni na Fireman babiririmbye, atagasembuye gafite ibanga, kubera yuko iri cupa bakubwira yuko umuntu warihamije ngo nta banga na ritoya ashobora kugira. ngo niba kwanga akabikubwira, uzamenye ko akwanga. niba gukunda akakubwira ati ndagukunda, uzamenye ko rwose agukunda. Icyo ngicyo nicyo wamenye kuri mucyura buhoro. kandi ngo ikintu ugiye gukora ukabanza ukanywa ka mucyura buhoro rwose, ngo kiragutinyura. Ka mucyura buhoro karagutinyura rwose. Icyo kintu ukagikora neza, ukagikorana umuhate. Ibyo ngibyo byo ni ukuri kuzuye kudafite ibinyoma. kandi buriya n'ikindi kintu, ka mucyura buhoro n'abapasiteri bajya bakanywa, ngo nubwo bigisha bakababwira ati mufate ijambo ry'Imana, ariko hari bakongeraho bati mwumve ibyo mvuga ariko ntimuzarebe ibyo nkora. mwumve ibyo mvuga ariko ntimuzarebe ibyo nkora. Inzoga rero ni kimwe mu bintu byanditse amateka. ubwami bw'abami bwarubatswe kubera inzoga, inyama n'ibindi bintu bitandukanye. Kera rero ni ukuvuga ngo iyo wabaga ari umurwanyi watsinze urugamba, mwatsinze urugamba, babicazaga hariya mugahabwa inzoga, mugahabwa inyama, mukabyina, kubera yuko inzoga ni
kimwe mu bintu bikomeye kandi bishobora kugira gute, bishobora kuryoshya ikirori. Inzoga rero murumva yuko mu myaka yahise myinshi cyane inzoga yakorewe ubushakashatsi igaragazwa neza na dogiteri yuko ikirahure kimwe nta kibazo kiba gitwaye ku munsi. Aho ngaho rero yuko urumva yuko karikoro gake mu mubiri kaba gakenewe kugira ngo n'akavange kamanuke neza n'ayo mafunguro yandi agiye atandukanye. Rero kamucyura buhoro ngira ngo murabizi neza mu Budage ni hamwe mu hantu inzoga ni umuco. Inzoga ni umuco, n'umwana wo muri garidiyene n'umwana wo muri pirimeri inzoga arayipfunyika akajyana cya byeri, yagera ku ishuri isaa yine akaza kukinywa akaza gukomeza amasomo ye yazezengeye, ariko ibintu arimo arabyumva neza cyane. Akaba ari nayo mpamvu rwose hano mu Budage usanga edikasiyo yaho iri hejuru cyane, usanga bafite ubwenge buri natirere kubera yuko rwose umenya kamucyura buhoro kabafasha gukomeza ubwonko bukiyapudetinga. Rero inzoga twayivugaho byinshi, jya muri komenti wandike icyo watubwiraho ku nzoga. Inzoga zakoresheje abantu benshi amabara, inzoga zasebeje benshi, inzoga zahaye icyubahiro benshi. Hari n'abandi rwose kugira ngo babone akazi babanza kujya mu kabari bakabanza bakagurira abafite akazi nyine akayoga, akazi kakaboneka. Buriya ngo n'umuyede yicaza umufundi akamugurira cya byeri, akamubwira ati nyabuneka ejo uzongere unyibuke ndebe yuko nabona umugati, ati nanjye nkumenyere cya byeri. Inzoga rero ihuza abagabo, inzoga itandukanya abantu, inzoga ihuza abandi. Inzoga rero ifite amateka akomeye, byinshi byagezweho muri iyi si, byinshi byasenywe, hari byinshi byubatswe kubera inzoga, hari byinshi byasenywe kubera inzoga. Inzoga zashutse benshi bisanga mu rwobo, inzoga zongoje benshi bisanga bubatse amateka akomeye cyane. Ibyo ntabyo ntabwo twabyibagirwa. Inzoga rero ntabwo twayicira urubanza ngo tuyishinje. Inzoga ni ikintu kimwe, kandi inzoga ni kimwe mu bintu byafashije abantu kubaka ubuzima bukaba bugeze ahangaha. Buriya n'inzoga iyo igeze mu bwonko hari amayira yandi bavuga rwose ko ifungura. Ibyo ngibyo muzabibaza abantu bize biyoloji, bakaba ari n'abadogiteri. Igihe nkaba B1 promota, ushobora gufata nimero yacu ni 0784934349. ushobora kwamamaza, ushobora kudutuma ibintu bitandukanye, kubera yuko twe turi Truth TV Rwanda. Iyo udutumye turatumika. Duhamagare, uduhe inkuru, duhamagare, dukorane mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nicyo ushaka ko nta na kimwe utabura. Twe Truth TV Rwanda uyu munsi twagarukaga ku kiganiro cy'inzoga mucyurabuhoro, agatama, agasembuye, bakisa amazina menshi cyane. Ngiye kuyagarukaho bwakira bugacya, kubera yuko inzoga rwose ni kimwe mu bintu, ntago navuga ngo bigezweho, ni kimwe mu bintu bifite ubuzima bwa muntu mu myaka myinshi cyane. Ahubwo dushimira umuntu wa mbere wavumbuye akavuga ati inzoga yakorwa gutya. Rwose uwo muntu ni umwe mu bantu bashyize itafari rikomeye cyane muri ubu buzima. Rero iyi ni Truth TV Rwanda, kora subscribe tujye tubana gatanu ku kandi. Ahangaha niho uzajya ukura ibyegeranyo bitandukanye, kubera yuko Truth TV Rwanda tugukorera ibyegeranyo by'ukuri, tugatanga amakuru y'ukuri. Iyo bitari ibyo rwose ntago dushobora gukora amakuru y'ibihuha kugira ngo dukundwe cyane. Hoya, tubaha amakuru akenewe meza. Uyu munsi rero twagarukaga kuri kamucyura buhoro, agatama, agasembuye. Ahangaha rero ngira ngo tubashije kubana, tuganiriye byinshi. Nakagaruka, ciao. Ikiganiro nk'iki ngiki, menya nibi, menya naka, menya amakuru
information. Ikiganiro nk'iki ngiki muzajya mugikurikirana kuri Truth TV Rwanda buri cyumweru tubatamo. Murakoze.